Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Toti bene data dusangiye agakiza k'Imana muri Yesu Kristo, uyu mwanya nongeye gushimira Imana ko iduhaye igihe cyo kuganira nayo ikatuganiriza binyuze mu ijambo ryayo. Nzi ko ukunda ijambo ry'Imana, nzi ko uri mu mugabane w'abakunda Imana, ariko ushobora kuba ufite ikibazo cyo kudasobanukirwa ese koko nanjye ndi mu bantu Imana ikunda? Ese nanjye nshobora kugira ibyiringiro by'ubugingo buhoraho? Aho ngaho ndagira ngo mubwire ngo tugiye kuzahatinda cyane, kuko Imana yongeye kuduha umwanya kugira ngo izatubwire amakuru y'urukundo idukunda, amakuru y'icyo yadukoreye, ikiri mu kudukorera n'icyo izadukorera. Niyo mpamvu iyo ubonye umwanya ijambo ry'Imana rikakubumburirwa, ujye ufata uwo mwanya nk'aho utazahoraho. Kandi bishoboka yuko waba waragerageje rwose bishoboka byose ukabikora, ariko ukumva umutima wawe utagera ku cyo inyota y'iby'agakiza yawe ishaka. Humura, ndagira nkubwire ngo haruzi intambara uriho yo kurwanya icyaha. Hari uwitaye ku bugingo bwawe cyane kandi abufite mu biganza. Tugiye gufata igihe kirekire cyo kubumburirwa ibyanditswe byera, kandi nzi ko Imana izabana natwe muri iyi minsi tugiye kuzamara turi mu ijambo ry'Imana. Icyisho tugiye kuganiraho ndagira ngo ubwire ko kiravuga ngo urukundo Imana ifitiye umuntu. Uba ari we wumva ko ari we muntu Imana ifitiye urwo rukundo. Kandi data wa twese, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo, niwe muremyi w'ubugingo bwawe. Erega nubwo Satani yaduteye gushidikanya urukundo Imana idukunda, ariko nutuza uzagenda urwibonaho umunsi ku munsi. Ntabwo rero Imana yifuza ko hagira n'umurimbuka, kuko yakoze icyo agomba gukora cyose ngo abatuye isi tutazimira. Nubwo abazimira batazabura kubaho, ariko bazaba barahise mu rupfu barukunze. Ntabwo kizaba ari ikibazo cy'Imana, kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mbararikiye gukomeza gukurikira ijambo ry'Imana. Kandi Uwiteka yaguhaye amasaha 28 aguha amahirwe yo kugira icyo ukora, ariko yagusaba nawe umwanya kugira ngo akuganirize. Dusenge Imana kandi ijuru ritwiteho. Data wa twese, Mana yacu, urakoze kuko uduhaye umwanya kugira ngo ijambo ryawe ribumburwe. Turakwiyeguriye rwose, ari abari hafi na kure. Mwami Imana, igisha imitima yacu kukubaha. Kandi ikibazo cy'icyaha isi yadushyizemo natwe tukagihitamo na Satani, reka twongere duhitemo kutubera umwami n'umukiza mu izina rya Yesu. Amen. Igihe Imana ihamagara Aburahamu mu gice cya 12 uhereye ku murongo wa 3, Imana yabwiye Aburahamu ayo magambo ngira ngo nawe uze kwibona muri uyu murongo. Iravuga ngo, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Ndagira ngo aya magambo Imana yabwiye Aburahamu amaze ayo magambo akandikwa, wumve ko nta muntu wirengagijwe, nta muntu Imana yigeze yirengagiza uzagira aho ajya kure y'iby'ubugingo kubw'impamvu yuko Imana yamwirengagije. Buri muntu wese imukururira kuba umwana wayo, kandi ubwo imukururira kuba umwana wayo
Ntabwo Imana idukunda kuko turi abo gukundwa. Ntabwo idukunda ishingiye ku byiza dukora. Ntabwo idukunda kuko turi abaziranenge. Ahubwo yo ni urukundo. Kandi urukundo rwayo rushyushya urwacu rwakunze iby'isi, noneho twamara kubona ukuntu kugira neza kwayo kwatubaye hafi, natwe urwacu rukagaruka mu nzira yo kuyikunda. Erega ijambo ry'Imana ryo ribivuga neza ngo turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda. Urukundo rwagaragariye ku musaraba rwaje atari urw'Abayuda gusa, rwaje ari urw'inyokomuntu yose. Ese ubuye Yesu aza kubambwa ariko noneho akabambwa muri Yerusalemu imbere, twari gutekereza ngo iki? Twari kuvuga ngo dore aguye muri Yerusalemu mw'imbere mu kigo mu murwa, ubwo rero n'agakiza ni akabo gusa. Ariko baramusohoye ashyirwa ku karubanda aho abagenzi batambuka, kugira ngo buri wese amwirebere, kandi naza gutanga itangazo ngo Manu bababarire, buri wese ubishaka iryo tangazo ashobora kuryumva mu mutima we. Iyo usomye itangiriro igice cyaho cya mbere, nibwo ubona yuko Imana ubwayo yatangaje ngo tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe. Ku murongo wa 26 ayo magambo turayahabona itangiriro igice cya mbere. Ubwayo yo iti tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe. Umva agaciro Imana yahaye inyokomuntu. Nubwo rimwe na rimwe tujya twumva bitatureba, ariko ni ukwirengagiza kuko urukundo rw'Imana ntabwo warurwanya ngo ubishobore. Cyokora hari icyo Imana idashobora gukora, ni uko idashobora kuguhatira kwikunda. Cyokora urukundo rwe rukwereka ikanyuza imbere yawe umunsi ku munsi ngo nuca bugufi, noneho nawe urwo rukundo ruba urwawe. Ndagira ngo tumbure ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya mbere uhereye ku murongo wa mbere turigira hasi. Amazina y'abasekuruza ba Yesu. Ese nawe ushobora kwibona muri uyu murongo? Bwa mbere tubonye ko Imana yabwiye Aburahamu iti muri wowe nimwo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Amahanga yose nta n'umwe uvuyemo. Matayo igice cya mbere umurongo wa mbere. Amasekuruza ya Yesu Kristo mwene Dawidi mwene Aburahamu ngaya. Aburahamu yabyaye Isaka, Isaka yabyaye Yakobo, Yakobo yabyaye Yuda na bene se. Reka tubanze turebe. Ese iki gisekuru cya Yesu murabona ari icy'abamarayika? Ese igisekuruza cya Yesu ni icy'abera n'abaziranenge? Ese igisekuruza cya Yesu kirarobanura abasenga n'abadasenga? Ninde uyobewe amateka ya Aburahamu? Aburahamu Imana yamuhamagaye ari i Babuloni muri Uri y'Abakarudaya imuvanayo, imuhamagaza ineza yayo. Aburahamu aritaba ndetse arahaguruka niyabaza Imana ngo none se nzanyura he njya mu gihugu uzanyereka ko utanakivuze? Ngo ni uko agenda atazi yajya. Kwizera gushora imizi muri Aburahamu yumvira atajuyaje, niyibaza ngo none se imitungo yanjye itimukanwa ubwo izaba iyande? Aho niyo hatekerezaho, niyibaza ngo ese icyo gihugu umpamagara kujyamo kirera kirarumbuka nihatindaho? Nuko Aburahamu arahaguruka Imana imuha amasezerano. Mu masezerano akomeye nuko amubwiye ngo muri wowe, muri wowe harimo uzacungura abari mu isi. Amasekuruza Yesu turayabona no kuri Aburahamu. None se Aburahamu ni uko ari umuntu w'umukiranutsi kurenza abandi bose babaho? Ariko kuko yateye intambwe akemera ukuri kw'ijambo ry'Imana, ibyo byonyine ubwabyo, izindi intege nke ze azagira yanagaragaje, hari icyo Imana idatindaho cyane itangira ry'urugendo rwawe ariko ikita ku musozo wawe. Aburahamu haba ubwo yamanutse mu Egiputa yikanga yuko Abanyegiputa bazamurimbura, atangira gukora inama n'umugore we, aravuga ati nyamuntu uramenye uzajya ukiza ubugingo bwanjye, dore uri umugore w'igikundiro, nubona Abanyegiputa bakurebye ujye uvuga yuko uri mushiki wanjye ukiza ubugingo bwanjye. Ese icyaha cyo kubeshya Bibiliya iracyemera? Oya. None se Aburahamu
muramuyobewe yuko yageze ubwo atekereza atari ko mana ko wampa isezerano nkaba mbona ritinze bishoboka bite yuko uru rugo rwanjye ruzabona umwana uvuye mu rukiryi rwanjye kandi ureba ashaje n'umugore wanjye ashaje akora inama na Sara bemeranywa gushaka undi mukobwa baramumuha kandi uwo nguwo ntabwo yari mu bushake bw'Imana Hagayi umunyegiputakazi none se si intege nke igisekuruza cya Yesu rero ntabwo cyanyuze mu baziranenge kuko wari kwibaza ngo none se ngiye naba uwande none se yakobo n'umuzi ninde wariganyije umuvandimwe we Esawu wundi utari Yakobo yarabeshye aragerageza rwose arereba abona umurage w'umwana w'imfura Yakobo ntazawubona ibishoboka byose yabikoze arawuriganya nubwo n'ubundi wari kuzabuwe ariko yashatse kwisohoreza iby'Imana nk'uko Aburahamu nawe yashatse kubikora akabyara Ishimayeli ngo ahari noneho afashe Imana icyo gikorwa cyo kubona urubyaro ruzangana n'inyenyeri zo mu ijuru izo nzira zose bakoresheje ni ikimenyetso cy'uko ari abantu kandi ntabwo Imana yigeze ibahora yuko bakoze ibyo kuko yarebaga ahazaza habi ikabona bazahinduka ntuzatinde ku ntege nke zawe ntuzatinde ku bibazo byo mu buzima ufite n'aho wagiye utsindwa ahubwo uzarebe uwagiye Karuvari akajya kugawe yahageze n'acyaha yakoze erega yari yambaye umubiri wawe yari yambaye umubiri wawe nk'uko yari yambaye uwanjye nyamara ntabwo yigeze yemera Satani kwigarurira ubugingo bwe Yakobo yarabeshye kandi Yakobo yabyaye Yuda Yuda se hari uyobe ibyo yakoze ndindi uyobe ibyo yakoze Yuda ugenda ujye muri Bibiliya abo bose turababona Yuda yabyaye Peresi kuri Zera kuri Tamari Tamari se ndi wewe isano yari afitanye na Yuda nshuti y'Imana icyo ni igisekuruza cya Yesu kugira ngo tubone yuko ntabwo yanyuze mu bantu b'abaziranenge ngo wowe ugure umunyabyaha wiheze mu gakiza ke muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha kandi sabo gusa iyo usomye ku murongo waho wa gatanu w'igice cya mbere cya Matayo Salomo yabyaye Bowazi kuri Rahabu Bowazi yabyaye Obedi kuri Rusi Obedi yabyaye Yesayi Yesayi yabyaye umwami Dawidi none se wowe ntabwo ureba uyu Salomoni n'umwe ntabwo ari Salomo mwene Dawidi ahubwo ni Salomoni umwe mu batasi bagiye gutata ikanani babandi Rahabu yahishe kandi uzi ko Rahabu yavuga ati ni munsezeranire yuko mutazandimburana n'umuryango wanjye bamuha isezerano barambwira bati manika gashumi gatukura hejuru ku idirishya nituza tukakabona nitukurimbura Imana izadushyira urubanza ariko nitukabona tuzagukizanya n'umuryango muri kumwe ariko nutakakira ntuzaturenganye Rahabu yarabikoze yari maraya Bibiliya ntabwo ibihisha yari umuki yari umunyakanani kazi ntabwo yari umwisaheri ariko Salomoni igihe yari asubiyeyo yaragiye abavanayo igihe yari abavanyeyo Rahabu utari ufite umugore Salomoni yamugize umugore we amaze kumugira umugore we babyaye nde Bibiliya yabivuze Rahabu abyara na Salomoni Bowazi Bowazi niwe waje gushaka Rusi nk'uko biri bitubwira none se Rusi ninde uyobewe ko atari umwisaheri we yari umuntu ki yari umumowabukazi ariko yemera ubutumwa bwiza erega mu masekuruza Yesu havugwamo abagore bane batatu muri bo ni bari bafite raporo nziza cyane ariko Yesu yari Imana ya Tamari yari Imana ya Rahabu yari Imana ya Batisheba abo bose ntabwo ari uko bafite amateka meza ariko igisekuruza cya Yesu kirahanyura nshuti y'Imana uko ari Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo Yesu yazanywe no gukiza abanyabyaha bose ibicibwa byose abanyamahanga bose mbese umuntu wese na n'umwe Imana yigeze irobanura ngo wowe hoya nta n'umwe yigeze ishyira ku ruhande Salomo se ninde uyobewe ibyaha yakoze akarenza urugero ariko Imana imugirira neza Dawidi se
iyo uvuze Dawidi mwiseri abantu baramwumvaga cyane, igituro cye n'ubu kiracyasurwa kenshi. Ariko Yesu anyura kuri Dawidi wasambanyije umugore utari uwe, akicisha ndetse n'umugabo we. Ariko igisekuruza cya Yesu iyo kigeze kuri Dawidi, nawe yibona mu gakiza. Kandi abo bose ndagira ngo wumve yuko atariko icyaha cyabaheranye, kuko baje kubona urukundo Imana yabakunze, nabo bamenya ko bafite agaciro mu maraso ya Yesu. Igihe bari bamaze kukamenya, ndagira ngo nawe umenye icyuri cyo mu maraso y'i Kaluvari. Shuti y'Imana, nukomeze kwitwara uko wishakiye. Abo bose nk'uko twagiye tubabona, ijuru ryabitayeho kandi imbabazi z'Imana zibageraho, bemera ubuntu bw'Imana. Iyo ugiye mu mateka y'Abisirayeli, mu muhango wo gutamba ibitambo, abantu bagombaga kuhamenyera Yesu ko ari we mucunguzi w'abantu bose. Uwarebaga kuri Yesu wese yabaga abaye mwene Aburahamu kubwo kwizera. Ryari isezerano ry'Imana ko abanyamahanga bazizera Imana y'abizere bazakizwa. Ibyo ni byo byatumye Rahabu uyu munsi tumwiga nk'umunyamugisha. Niyo mpamvu twiga ibya Rusi. Kandi abo bose ntabwo bari Abisiraheli. Kubera iki? Rya sezerano Imana yahaye Aburahamu ngo muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Rero niwiheze mu buntu bw'Imana, niwiheze mu gakiza, ngo ni uko ushobora kuba ufite amateka mabi, kuko amateka yawe ku ruhererekane kugera kwa Adamu wacumuye, Imana humura binyuze muri Yesu Kristo yayimuriye muri Yesu. Aho rero ntabwo Imana ikiturebera mu mateka yacu mu cyaha, ahubwo iturebera muri wa wundi wamanitswe hagati y'ijuru n'isi akirehereza abantu bose. Mu bo yireherejeho nawe arimo araguhamagara ngo shuti yanjye muvandimwe, ngwino ndabizi urarushye, ngwino nguhe amahoro isi itigeze iguha, ngwino nguhe umunezero ubutunzi bitaguhaye, cyangwa se umuryango ukomeye utigeze uguha, cyangwa se akazi keza amahoro kataguhaye. Uyatanga n'umwe wenyine. Ngaho rero nawe tekereza, abo bose Bibiliya irabagaragaza ko ari abantu bagize ibibazo byinshi cyane, ariko Yesu anyura muri uwo murongo uhuza Abisirayeli bitaga abanyamahanga, umuyoboro uhuza Aburahamu n'umuryango we, umuyoboro uhuza abanyabyaha ba ruharwa mu isi, umuyoboro uhuza n'abashobora kuba baba banyangeso nziza. Ariko nureba uru rutonde urasanga rwose rwa rutonde rugoye. Ariko Yesu yemera kwifatanya n'iyo nyokomuntu. Uyu munsi rero igihe Imana iduhaye amahirwe yo gutegera amatwi ijambo ryayo, natwe dukeneye kugaragariza abatuye isi ko yaduhamagaye ikaduha agakiza kayo itakoze ikosa, kandi ko yabikore kugira ngo dukize. Nitumara guhindurirwa amateka, duhinduke umusemburo ahatuzengurutse, aho dukorera, abo tuziranye, abari inshuti zacu, no kugera ku bushobora kuba badutekereza nabi. Abo nabo nibabona imibereho yacu yahinduwe n'ubuntu bw'Imana, icya mbere kizabakorerwa, bazahimbaza Data wa twese. Icya kabiri kizabahabo, bazacirwaho iteka, kuko bazaba barabanye n'abana b'Imana. Ariko nibahinduke, kandi Imana yabashyize iruhande iryo tabaza. Nyamara bishoboka yuko hari ukuri kwakugejejwe imbere igihe kirekire, n'ukwiteho Imana ikaguha igihe kugira ngo yongere kuguha amahirwe, irebe ko uko kuri wazashyiruka kwakira. N'uyu munsi ndetse n'iyi minsi tugiye gukomeza, igiye kongere kuganirize, igiye kongere kugenderere, kugira ngo yongere kubwire ngo yemwe bana mwasubiye inyuma, nimwihane. Uko kuri kw'agakiza uragukeneye. Aho waba uri hose, idini waba usengeramo ryose, ibyanditswe byera birabihamya, kuko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ubwo tutashyikira ubwiza bw'Imana, reka Yesu waje ari we shusho y'Imana itaboneka noneho akuzanira ubwo bwiza. None se waba ushaka kongera kugaragarisha Imana yuko utanyuzwe n'icyo Imana yagukoreye? Ntabwo aribyo mwifuriza, ariko nanone umudendezo wawe wirinde utawukoresha nabi, maze bikakuviramo guhusha icyo Kristo yaje kugukorera.
iyo usomye mu kuva 25 umurongo wa 8, iryo ni ijambo Imana yabwiye Mose ngo arimenyeshe Abisirayeli barimo bava mu Egiputa bajya mu gihugu cy'i Kanani. Bageze mu butayu, Imana ibwira Mose ngo babwire ngo kandi bandemere ubuturo bwera nure hagati muri bo. Rero umurongo wa 9 hari ihame utubwira rijya rinanira abantu benshi, yewe n'abavuga ko bakirijwe hari igihe ribagora. Uzabureme buse n'icyitegezo cy'ubwo agiye kukwereka. Ntabwo Mose yubatse ubuturo bwera abuvanye mu mazu yabonye mu Egiputa kandi yari ahari akomeye. Ntabwo yubatse ubuturo bwera ashingiye uko wabwumva. Iri somo ijuru rizadufasha, tuzarishakira akanya kandi Imana izabidufashemo. Mose ntabwo yagubatse uko abyumva cyangwa ngo agishe inama abo bari kumwe bari abayobozi b'Abisirayeli. Oya, Imana yaramubwiye ngo ubwo buturo bwera ugiye kubaka ugomba kubwubaka busa n'uko bwo mu ijuru buri. Ntabwo byagomba gusa ijana ku ijana, kuko ubwo mu ijuru ni umwimerere bwashyizweho n'Imana, ariko nibura nibura. None se wowe, ubukristo bwawe, inzu yawe yubatse hakurikijwe uko mu ijuru bimeze? Cyangwa ubwubaka ushingiye ku bakubwirije? Ubwubaka ushingiye ku bayobozi bawe? Ubwubaka ushingiye ku bantu musengana? Niwubaka inzu yawe ushingiye ku muntu, uwo muntu ntabwo uzasigara. Niyo mpamvu iyo abantu ubukristo butangiye kumananira batangira kuvuga ngo none se ngo bari abo bambwirije ngo nibakore ibi, ngo none se bari abayobozi bo nibakore ibi. Ugura utangiye kugaragariza ijuru n'isi yuko inzu yawe wayubatse ushingiye ku bantu. Mose siko Imana yamubwiye, nuzubake ubwo buturo bwera ukubyumva, uko abantu baguhaye inama, ukubitekereza, uko wabonye abandi babikoze, uzabwubake ubanje kuvana icyitegererezo kugwa mu ijuru. Nguwo avuye mu ijuru aza guha ubugingo abari mu isi, ntawundi agakiza kabonerwamo, ntarindi zina twahawe gukirizwamo, n'iryo utarakoze icyaha. Kandi uwo nguwo utarakoze icyaha ndagira ngo umubwire ngo niwe ufite ubushobozi bwo gukiza abanyabyaha. Abadayimoni barahamije ngo uruwera kandi abadayimoni. Petero avugishijwe n'imbaraga irenze ya kimuntu ati uri umwana w'Imana. Pilato utarafite amasengesho, utari umwisiraheli, aravuga ngo uyu nta cyaha mubonyeho. Abitangaza inshuro zirenga imwe, uzabisoma neza muri Yohana 19. Ninde se utarabikoze? Abadayimoni bati uruwera w'isiraheli uje kuturimbura igihe cyacu kitaragera. Nyamara ntabwo byabujije Abayuda guca inyuma bakamushinja ibinyoma, kandi mu mitima yabo bazi ko ari umuziranenge. Uwo rero utarakoze icyaha kandi akageragezwa uburyo bwose natwe, nguwo ufite ahazaza hawe mu maboko. Iyo ugiye mu Baheburayo igice cyaho cya kabiri ku murongo wa 14, Abaheburayo igice cya kabiri umurongo wa 14, nukora nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko na we ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa, ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Umurongo wa 15, abona uko abatura abahoze mu bata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Mwene data, uko abana bahuje amaraso bavuka mu babyeyi bamwe bagahuza amaraso, Yesu Kristo nawe yaje mu isi aje guhuza ibyo nabo. Uyu munsi Yesu arakwita umuvandimwe we, kandi niko biri, kuko yaje guhuza amaraso n'abatuye isi. Ngiyi impamvu igisekuru cye cyagombaga guturuka mu bantu bose batandukanye. Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa 5 avuga ngo nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo niwabishatse, ahubwo wanyiteguye umubiri niwishime ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Mera ko ndavuga nti dore ndaje Mana, mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri njye, nzanywe no gukora ibyo ushaka. Hari ibitambo mu Isiraeli byatambwaga byinshi bikamena amaraso yabyo bisura igitambo cy'ukuri cya Yesu Kristo. Igihe Yesu yari ageze ku musaraba rero, yagombaga gutangaza ngo ibi bitambo bicyuye igihe. Umunyabyaha wazanaga igitambo, hagombaga no kuzanwa ibihumura neza. Ibyo bihumura neza nibyo byaherekezaga igitambo. Ibyo bihumura neza nibyo byitwaga amaturo y'ifu.
ntabwo ari amaturo y'amafaranga, ni amaturo y'ifu. Uwazanaga igitambo n'ayo maturo niyo yasigaga. Ibyo bihumura neza, umunyabyaha yagombaga guherekeresha igitambo, byari mu mugabane w'imyaka Yesu azamara mu isi adakoze icyaha. Kuko kubaho kwe kuzira inenge niko kwagomba guhumurira data wa twese neza, kuko ibyacu byo ni ikibazo, ibyacu byo ni ikibazo. Nuko rero Yesu arangije afata ibyo bihumura neza byitwaga amaturo, afata ibyo bitambo byose ku musaraba, ati bisoje igihe, birarangiye. Ubu noneho umunyabyaha wese akomorewe kubona ubugingo bitanyuze mu muntu uwo ari we wese. Ndasubira kuri umurongo wa 14 w'igiti cya kabiri cy'Abaheburayo. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko na we ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa, ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Kuko tumaze igihe kirekire duhindishwa umushyitsi n'ubwo turi abanyabyaha, ndetse tukumva tunaciriweho iteka, tukumva nta byiringiro by'agakiza. Ariko uyu munsi Yesu akubwiye ngo iki? Akubwiye yuko ubu uko abana bahuza umubiri n'amaraso, ariko nawe yaje azaniye abatuye isi ibyiringiro yihuza nawe. Urwandiko Paulo yandikiye itoro ry'i Galatiya igice cya 4 umurongo wa 4 n'uwa 5, Paulo aravuga ngo ayobowe n'umwuka wera, maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo, biduheshe guhinduka abana b'Imana. Umvira isomo, muvandimwe, araza avukira mu isi nk'uko izindi ninja zose zivuka, ndetse yigira hejuru mu minsi 8 ajya gukebwa, 27 arabatizwa, akajya mu rusengero kwamenyere nk'uko tubisoma muri Luka igice cya 4 umurongo wa 16, akagenda agakurikirana imihango ya Kiyahudi, abyiruka atwarwa n'amategeko agira ngo acungure abatwarwa nayo, maze abamaze kubonwa gucungurwa muri we bibaheshe guhinduka abana b'Imana. Nitumara guhinduka abana b'Imana rero, nk'uko abana bahuje amaraso n'ababyeyi, niko nawe yahuje iby'agakiza n'abatuye isi. Mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa 5 watubwiye ngo yaje mu isi amara amezi 9 mu nda ya Mariya, aje gutoramo umubiri, yambara umubiri. Uyu mubiri wawe wambaye uhora gucumuza, wananiwe kunesha, Yesu yarawambaye. Amaze kuwambara awuhindura imyambaro yambika ubumana. Imbere yari afite ubumana 100%, ariko ntabwo yagombaga kubukoresha, kuko Adamu nawe yari umuntu. Niyo mpamvu hagomba kuboneka Adamu wa kabiri utsindira aho Adamu wa mbere yatsindiwe, kandi uwo nta wundi wabikoze ni umukiza w'abari mu isi. Erega marayika igihe yazaga azaniye inkuru Mariya yuko agiye gusamira Mwuka Wera, yamubwiye ko hazavuka umwana w'umuhungu, anamubwira izina azitwa, azitwa Yesu, bisobanura ngo niwe uzakiza abantu ibyaha byabo. Kuki twakomeza gucirwaho iteka mu mitima tukumva turi abanyabyaha, kandi izina rya Yesu aragakiza? Uribuka igihe Petero na Yohana bari ku rusengero, maze hakaboneka umuntu ugira icyo bakeneraho ubufasha kandi batabufite bw'ibigaragara, ariko bari bafite izina rya Yesu. Baramubwiye bati ifeza n'izahabu nazo dufite, kandi abantu nizo barimo bakangisha abantu, kandi badafite Yesu Kirisito. Ariko baramubwiye bati icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu w'i Nazareti, haguruka ugende, haguruka ugende. Muvandimwe, ndagira ngo wumve agaciro k'icyo Kristo yadukoreye. Urukundo Imana ifitiye umuntu rwanyuze no muri ba bandi b'abanyabyaha rwose bo muri Bibiliya, kandi abo ngabo bagize uruhare mu kwandikisha amateka meza, kuko bahinduriwe amateka maze ijuru ribitaho. Pawulo ati maze igihe gikwiriye gisohoye. Imana ntabwo igikoresha umuvuduko muremure, ariko nta nubwo igenda buhoro. Igihe Yesu yabwiraga Petero ati ngaho nimunkurikire, Petero ari umuntu uzi kunyaruka cyane, yari umuntu utajya ugenda buhoro, yari umuntu ugenda buhoro akumva biramuvuna. Yesu arebye umuvuduko abigishwa bazagira ati ndabajya imbere munkurikire, nimba mwari mufite no kwiruka ndebe ko muza kuncaho, kandi nimba muri bugende buhoro ndebe ko muri bwemere nk'abasiga. Petero na bagenzi be bagira ku rwego bagendera ku rugero Yesu yagendagaho. Kumusiga byaranze no kugira ngo basige biranga,
none se wowe ntabwo ushobora kuba uri imbere ya Yesu cyane waramusize inyuma cyangwa nawe yaragusize cyane reka guhindura amateka abifitiye ubushobozi maze igihe gikwire gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore wavutse atwarwa n'amategeko kugira ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe twebwe abamaze kumenya umucunguzi guhinduka abana b'Imana nitumara guhinduka abana b'Imana turaba duhuje ibyo na Yesu Kristo kandi ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana iyo ugiye mu gice cyaho cya mbere tuhabona amakuru meza ijuru rishaka kutumenyesha igice cya mbere cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana umurongo wa 12 haravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana umurongo wa 13 abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana muvandimwe reka duhuze icyo Kristo yadukoreye n'icyo natwe turi cyo yatugize umuntu ikireze kutugira umuntu arimo arashaka kuduhindura abana b'Imana namara kuduhindura abana b'Imana rero nicyo Pawulo yabwiye abitorye Roma ati abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho urashaka gucirwaho iteka n'agakiza Yesu yaguhaye ntabwo ari by'ijuru kwifuriza nuzanemere ijwi rikumvisha ngo uri nabwa se wari wakora ibyaha ngo ugere ku rwego rwa Dawidi none se bishoboka yuko utagira no kuri Aburahamu utagira kuri Salomo utaragira kuri Yuda n'abandi batandukanye twabonye nyamara ibyo wakoze bitageze no ku rwego rwabo bishobora kugukanga uramutse utarenga Kaluvari yaje ari igisubizo cy'abatuye isi wahundi wamanitswe hagati y'ijuru n'isi ntabwo yagomba kujya mu gituro ngo ahahere kuko igituro giherana abanyabyaha kandi w'itangazo ryatangajwe ngo uyu nacyaha mubonyeho ubwo nacyaha rero isi yamubonyeho wowe kuki waheranwa n'icyaha kandi yarabambwe kubw'inyungu yawe ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cyaho cya 20 ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 20 ku murongo waho wa 17 ni Yesu yari amaze kuzuka yagombaga kutagenda mu buryo bwihishe yari azi ko abigishwa be abo yagiriye ubuntu bababajwe n'urupfu rwe ntabwo yazutse ngo ahite akomeza ajya mu ijuru nk'uhakumbuye cyangwa se uvuga ati sinjibonye mva mu isi ahubwo yarindiriye abana be bemeye guhamagarwa kwe kugira ngo abanze abahe amatangazo itangazo yabahaye ndagira ngo ribe iryawe muri uyu mwanya Yesu abwira Mariya ati nunkoreho kuko narazamuka ngo njye kwa data ahubwo ajya kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so kandi ku mana yanjye ari yo mana yanyu murongo wa 18 Mariya Magdalena aragenda abarira abigishwa inkuru ati nabonye umwami kandi abatekereza ibyo yamubwiye nshuti we wari wabona umwami ese Mariya uyu nguyu amateka ye nuko yibagiwe nimba utarayibagiwe menya yuko mu bo Yesu yababariye atarapfira ku musaraba na Mariya arimo kandi nawe ntabwo yari afite imibereho ishimwa n'abantu yari umuntu ubabaje cyane ubishatse mu ncamake nibura wajya muri Yohana igice cya 8 yari yafashwe asambana bagiye kumutera amabuye kandi bari kuyamutera Yesu amukiza bagiye kumutera amabuye amuzurira musaza we Lazaro amubabarira ibyaha amwirukanamo ingabo z'abadayimoni maze urukundo Mariya yakundaga icyaha aragenda rushyira kuri Yesu rwose mbere yuko Yesu ajya ku musaraba Mariya arabanza ajya kumusiga amavuta ahumura neza kandi ayo mavuta arahendaga urebye Mariya wakwibaza aho ayo mafaranga yakuye cyangwa se icyatumye ayagura amavuta akasiga Yesu kandi Yesu yamutangiye ubuhamya aravuga ati aho ibyanjye bizavugirwa ibya Mariya iby'uyu mugore bizajya bigaruka niyo mpamvu agarutse biri mu ihame ry'ijuru kuko yakoze ikidasanzwe yakoze icyananiye Yuda na bagenzi be kuko bari barimo barakara bati apfira icy'ubusa mbese n'abashaka kuvuga nk'abigishwa ngo Yesu apfira icy'ubusa bo bavugaga amafaranga
kuko bari bafite aho bahuriye nayo. Ariko abamarayika bo mu ijuru ntabwo babonye ko ari amafaranga bavuze, babonye nk'abatesha agaciro urupfu rwa Yesu. Ubundi se apfira iki ubusa? Azize iki? Wari uzi impamvu Abayuda habuze n'umwe watwaza Yesu umusaraba igihe yari agiye kubambwa? Umusirikare mukuru akabona umunyamahanga uri hirya aho wivire mu mirima y'ibigori waje kureba ibyabaye, ati nkuboneye umurimo ukwiye gukora, mutwaza umusaraba, arawujyana. Igihe Yesu yari yakiriwe umusaraba n'uwo muntu, Yesu nawe yahise yakira ubunyacyaha bw'uwo munyabyaha. Mu gihe Abayuda bari barimo bavuga bati oya, isabato igiye gutangira si ngombwa, hari igihe abantu baba abanyamategeko cyane, maze amategeko bakarutisha ubuntu bagiriwe. Nubwo itegeko ryose ari itegeko ryavuye mu kanwa k'Uwiteka, ariko muvandimwe, Yesu Kristo yaje mu isi amategeko amaze imyaka 1000 atanzwe, kandi abantu bari baratewe amabuye bari barashize, maze Yesu mu mbabazi ze azana icyo amategeko atashoboye gukora. Kuko amategeko icyo akora cya mbere ni ukukumenyesha ko uri umunyabyaha wanduye. Nk'uko iyo umuntu yirebeye mu ndorerwamo ikamwereka ko yambaye nabi, bishoboka ko yasokoje nabi, ntakimumarira, ariko uburyo ibigikoze, kuko none utangira gushaka aho wakwitunganyiriza. None se iryo tegeko iyo ridahari wari kubigenza ute? None se kuki twitwa abanyabyaha? Ni uko hari itegeko ryishwe. Ariko nanone reka turebe uwaje ataje gukura amategeko n'ibyahanuwe, ahubwo aje gutumenyesha yuko twari abo gupfa, ariko akaba tuzaniye agakiza. Ngiyi impamvu ikomeye cyane kandi y'ingenzi. Nuko abamarayika bumvise ijambo abigishwa bavuze ngo apfire iki ubusa? Oh, ntabwo Yesu yapfiriye ubusa, kuko uyu munsi hari ibihumbi n'ibihumbi bafite ubugingo buhoraho. Ndakwifuriza muvandimwe kujya mu ruhande rw'Uwiteka. Yesu arangije afata abigishwa be arababwira ati ngaho noneho nimugende, icyo nabakoreye mumenyesha abatuye isi ubutumwa bwiza, kandi ubwo butumwa bwiza bw'ubwami bugomba kwigishwa mu isi yose, nibwo imperuka izaza. Abatuye isi bamaze kunyuzwa imbere ukuri, ikinyoma cyo kihamaze igihe. Satani yakinjiye muri Adamu na Eva, abantu bavukira mu kinyoma baraguma baragiherekanya. Icyo bari bakeneye ni ubutumwa bwiza bw'ubwami butuma twumva duhabwa igiciro mu maraso y'i Kaluvari. Nimba Yesu yatumye Mariya ati genda ubwire bene data ko ngiye kwa data, ku mana yanjye ariyo mana yawe, reka nkubwire isinye yo kubohoza ubwoko bw'Imana Yesu yayisinyishije amaraso ye. Uyu mwanya wumve ko nawe uri umwe mu gisekuru cya Yesu Kristo. Isi ifite abantu bakomeye, banakomeye cyane, ndetse no kwitwa ko uri uwo mu muryango wabo wumva ari ibintu byasa nk'aho bizakurinda gupfa. Ariko none umaze kumva iki cyigisho ukaba wumvise ko uri umwe mu mugabane ugize igisekuruza cya Yesu Kristo, wumvise umeze ute? Mwifurije gufata icyemezo cyo kwiyegura Imana bigishoboka, kuko ukwiye kwitwara nk'abana b'Imana. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ni babyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, Bibiliya yatubwiye ngo babyawe n'Imana. Kandi mu butumwa bwiza Yesu Kristo yahaye Yohana harimo ihame rivuga ngo cyokora babyawe n'Imana nibakora icyaha, kuko imbuto y'Imana iguma muri bo. Nibakora icyaha kuko babyawe n'Imana. Abo nabo bafite inshingano yo gutanga ubuhamya yuko kubaha Imana bishoboka. Reka Imana yandike ukuri mu mutima wawe, ikuyoboze umwuka wera, ikugeze kugera wifuza kugeraho nubwo byakunaniye ariko wicika intege. Reka rero Imana igiduhaye amahirwe, aya materaniro akaba azakomeza, mwifurije kuzatanga igihe cyawe kugira ngo ijuru rizakwigishe. Imana igufashe cyane kugira ngo uyibone mu mugabane w'abana b'Imana. Kandi Yesu wamanitswe hagati y'ijuru n'isakirizo z'abantu bose, izina ryawe akeneye kuribona mu biganza bye. Reka umucyo uva ku ntebe y'umuntu utamura umwijima gushidikanya Imana, ahubwo Yesu akwireherezeho, nawe wemere umuhamagaro nk'uko Aburahamu yawemeye. Niko nkwifurije, najya nkwifuriza ngo Imana yatangiye umurimo muri wowe ikomeze kuwusohoza kugeza kukunesha kw'iteka itugeje mu bugingo buhoraho. Mbikwifurije nanjye byifuriza mu izina rya Yesu, amen. Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa, nubwo ari we byari bigendereye.
Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio ijwi ry'ibyiringiro.